Ureba mwikanga. Aha, ndabika. Hariya ni ngombwa, reka nkwereke rero, nibuka ko ngiye cy'umuntu, reka nkwereke rero. Dore ikintu tugiye gukora. Yaravuye. Umugongo. Komera, komera basore. Ikintu ariko si iyo mubona muri abantu b'abagabo bangana gutya mubyuka mwicaye hano ku ndege, muba mubona yuko abagore banyu n'abana banyu bazatungwa n'iki? Dore nicyo gituma abagore bajya mu buraya, mwarangiza mukavuga ngo bawukanye. Bawukanyijeho n'iki? Ni ukubera inzara, kandi ni ukubera abagabo mudashoboye kubahahira. Niba mwikanga. Aha, na perezida yakwikanga. Harya nanjye ndi umugabo. Reka nkwereke rero, nibutse ko njyaye 18. Reka nkwereke rero, dore ikintu tugiye gukora. Ntabwo mwaba muri abagabo mubyuke mwicaye hano ku ndege, mwazaba imbwa. Reka mbereke umukino tugiye gukina. Aha, sumva ahubwo. Ubwo njyewe ndi kumva nkonje. Uwo mukino se urimo uduka? Urebye uwo mukino uraza kubibika, ariko nanone haraza kuba harimo kwitanga, ku buryo byibuze uko ugiye ungana uko nguko ushobora kuza kugarura ijisho rimwe naryo ry'igice. Byose se? Byose se warigarura? Ese nakoresha iki? Ndi kukubwira ngo uraza kugarura igice cyonyine. Nubwo amafaranga ari amabyi ya shitani, turapfa kubyemera. Dupfa gushira ntari wasi. Tugende. Twagiye. Nta hantu hari imihini hafi aha. Dusingiriye. Reka dutangire akazi. Reka mbanze nzane imihini. Akira. Tuje tugiye kwica iki? Kicwa n'uburoro. Kicwa n'agahinda. Aha, bimbwira iki? Njyewe n'umuntu namurigasura. Okay, dore ukuntu gahunda zesitaye. Tugiye gukatamo hano mu gakaritsiye hose, uri kumva? Turi bangahe? Turi batatu, uri kumva? Wowe uraca ku ruhande rwa ruguru, uyace hepfo, genda acamo hagati, uri kumva? Ni ukuvuga ngo ubu tugiye guhigana, uwufata undi ni umuhini w'umugongo, uri kumva? Mwica uyu nguyu. Uri bufate wese wangeraho urawunkubita, ariko nanjye nimufata nta mikino. Ndica uru nguru nirwo rufite urugambo rwinshi. Niba mfunga. Bagufunga amapingu. Ubu ngubu wowe wajya mu mapingu akakunanira kuyaca, wajya mu mapingu akakunanira kuyaca. Byananira boss, boss. Ariko nahita kugera. Gukora mu gukora, dore n'ibyo navuze, kuzindukira hano ku ndege mwicaye abantu b'abagabo mungana gutya. Okay, reka dutangire. Ubwo gahunda nuko zimeze: uhiga umuntu, umufata umuhini w'umugongo, nutamuvuna umugongo nkagufata, ni we ndi buwuvune cyane cyane cyane, wenda kugumbura amenyo. Ndagukubita. Okay, wowe uraca ruguru, woce hepfo, genda acamo hagati. Twatangiye. Twagiye. You think say they wise? Ariko se mwana, nk'ubu ngubu nunguye ugahumva umugongo. Kandi ariwe wadushyize muri bizinesi. Ntacyo ndi bufate, ibintu ndi bugikorere we. Ngo nakongera. Oya, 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 oya! Haguruka ujye kwica cyangwa umugaze burundu. Reka ngende. Ndapfuye, zero business naje. Amafaranga utarajya mu isanduku. Ivunye umugongo. Yewe, ndawuvunye. Ivunye umugongo. Ndapfuye. Ntabwo utarajya mu isanduku.